Niyo mpamvu ushaka kugusaba imbabazi. Please. Ceceka wowe. Asoni, ntabwo wajya umpa amahoro nkaryama basi. Uzambuza amahoro turi muri salo, umbuze amahoro nagiye mu kazi, umbuze n'amahoro turyamye. Wajya umenya ko mba ndi gushaka amafaranga, nkeneye kuruhuka. Ubu se niki ushaka kumbwira muri iri joro n'imico yawe uzi? Wambwira ngo nyumve, wareka nkaryama. Babe, ndabyumva pe, nakoze amakosa. Uzi ko yakuroze? Njye sinigeze nanamukunda mu buzima bwanjye bwose, narabikubwiye. Mama, gezaho, gezaho, gezaho. Aka kanya uje, nta n'isegonda uramara aha. Yampaye inka rwese amigo. Umva, ku mugore wanjye, njye ndamukunda, ni njye umukunda ubwanjye, ntabwo ari ngombwa ngo umukunde ibyo. Mwana we. Ako se Ibintu wari urimo nakumvisha. Ma, usigaye uri ikibazo ku buryo usanga mu buriri bwanjye n'umugore wanjye. Aka kanya uje aha, eko Mungu niko. Chérie, chérie, no baby. Ndakura chérie, ibi ngibi bibaye hano ni ibiki? Wait. Bariya bantu ni bande? Calm down. Bituma ngenda mba mwiza, nkagira ibyishimo n'amahoro. Uzi ikintu nshimira Imana? Ni uko urukundo rwanjye nawe rutajya rubamo amarira cyangwa ibibazo, tubifu twa hato na hato. Ntabwo ruba rugeze kuri iyi level, ntabwo ubwo nyine. Ariko ahantu bigeze, umuntu wese yakunda couple yacu, yakunda ibihe tubamo, umva, umuntu yatureba akadukunda byatari. Yes baby. Se nkubwire, nagiye ngira ibyishimo byinshi bivanze n'amahoro bikesha urukundo rwawe pe. Niyo mpamvu rero kubikwitura nta kundi, ni ukukubera umugore mwiza, mwiza cyane. My God, ntabwo nzi ukuntu nashimira Imana. Tuba mu isi y'ikinyoma aho urukundo rudashobotse, ariko hano narasubijwe pe. Numva ari njye muntu ushobora kuba ukunze kurenza abandi kuri iyi si ya Rurema. Twese twarasubijwe wowe.